Baye ikaze kumpinga TV twizera kwa koze subscribe tunashimira cyane abantu benshi mumaze kugenda mukora subscribe kumpinga TV ni aho tuba tugenda tugaruka makuru yavuga byerekeranye n'amadini y'abakamana muri rusange hirya no hino si mu gihugu cyacu gusabwa ni hirya no hino ku isi. Uyu munsi rero mu kiganiro cyacu episode ya mbere kimwe mu biganiro zakomeza kugenda tugarukaho turaganira ukuri kutavugwa mu madini yandi magambo turavuga kubibera mu madini turaza kugaruka uyu munsi ku kintu cyitwa urwango. Urwango ni iki? Ni absence y'urukundo, ni kuba nta rukundo ruhari, ni kuba ko hari urwango mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Turi kumwe na Gilbert Gatete. Gilbert Gwaikaze. Nawe ngo Gwaikaze isi. Hanyuma ibyerekeranye n'urwango mu madini cyangwa se absence y'urukundo uyibona gute muri rusange kuri wowe? Reka baze mvuge yuko ubundi bisa n'ibiteye isoni kuba umuntu yavuga ngo mu madini harimo urwango, ariko rurahari. Rurahari cyane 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 iyo ugiye kureba mu mibereho yabo cyangwa se tuvuga yuko ubundi mu idini niho umuntu yakagombye kuba abonera urukundo, niho umuntu yakagombye kuba akeneye abantu bamwitaho, ariko wajya kureba ugasanga muri reality cyangwa se mu kuri kw'imibereho ya buri munsi y'abakristo biratandukanye n'ubwo buzima. Ariko ikintu mbona cyaba kibitera isa uko nguko mboniye zanjye byaba biterwa n'uko iyo ugiye kureba mu madini imikorere yabo cyangwa se imivukire yayo amenshi yagiye aturuka mu makimbirane. Kuba umuntu kanaka hari ukuntu yumva ibintu ntagabyumvikanaho na mugenzi we wundi ufite uko we abitekereza. Hari umwanditsi umwe we yaravuze ati where there is more than one vision there is division. Bishatse kuvuga bivuga yuko ahantu hari vision zirenze cyangwa se intumbero zirenze imwe, ni ukuvuga ngo ikintu kitakiboneka nta makimbirane cyangwa se nta macakubiri kitakiboneka. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye kureba rero usanga abenshi, reka twizire iwacu, nituzi iwacu turaza kureba ni kanaka yatangije itorero agira umwungirije azi imyinjirire y'amaturo abona icyubahiro ahabwa amaprotokole ahabwa hanyuma abona ibyo bintu nawe yabigira yabihabwa ariyeroka azi kuvuga hanyuma ejo n'ejo bundi azatajya gutangira itorero. Ese rya torero mu by'ukuri agiye gutangira cyangwa rya dini agiye gushinga riturutse mu rukundo, riturutse mu rwango, riturutse mu makimbirane? Ugasanga nibiba kururukuru gutyo na ba bandi wa mwuka umugenga niwasangiza abayoboye usanga biragiye birakwiriye, ntihabonetse urukundo, ntihabonetse kwa guhuza, ntihabonetse kwa bwa bufatanye. Aho ni mu mboni yanjye. Hanyuma ibi byerekeranye wenda n'amafaranga gukoresha ese byerekeranye n'amafaranga mu madini ibyo ntibishobora kuba intandaro y'uru rukundo ruke? No, ufete nabivuze haruguru nicyo cya mbere, nicyo cya mbere banapfa, nicyo cya mbere kigaragaza isa tuba tumaze iminsi dukorana. Namaze kumenya uburyo amaturo yawe yinjira n'icyubahiro uhabwa, nanjye maze igihe ndi mu bantu bakiguha. Uri kubyumva? Ngukurira protokole, ninjye ugutwaza bibiliya, mbona uburyo abantu bitwararika, noneho ejo mundi nawe ukampa agatuti, wampereza agatuti natangira kuexpressinga, natangira kuba eloka. Ni ukuvuga natangira kuba ndi umuhanga mu by'imivugire, ngende urumva mfite eloquence, ndavuga abantu ndabwiriza, we nibyo byanditswe hari ukuntu mbisoma nkabisobanura nkabihuza n'ubuzima busanzwe, hanyuma abantu bakaba nanjye ntangiye kugira feva, ntangiye kugira igikundiro muri ba bantu. Ikintu cya mbere gihita kiza ni iki? Hazaho ubwibone, hazaho gutangira kwiyumva yuko nawe bya bindi wa wundi wari usanzwe akuyoboye akora nawe wabikora. Ya mafaranga nawe ko nimba yagwembaga cyangwa anakurya, none nawe urakora iki? Uraryaho, uratangira gushaka uburyo uryaho. Ikintu cya mbere mbona cyagaragaza yuko cyangwa se intandaro y'urwango ruboneka mu madini badashaka kugaragaza, bashaka kwitwikiriza ko hari urukundo. Abaruhisha gute? Ufite icyo kintu cya mbere iyo ugiye kureba uru rwango cyangwa se mubiri, reka dufate urugero periode turimo ya COVID-19. Ahantu ho hambere navuga ngo ni akayunguruzo kapimye amadini ngo kagaragaze urukundo koko bakunda intama zabo da nk'uko bivugwa. Iyo ugiye kureba isa ikintu cya mbere cyose kigaragara ntabwo haje mesaje y'ihumure, hahise hasohoka mesaje y'uburyo bagiye kuzajya bohereza amaturo mu nsengero, y'uburyo bazajya bakomeza kohereza iki agafaranga kuri ba pasiteri babo.
ariko byari bikenewe kuko abapasiteri batunzwe n'amatungo niye icyo cyari gikenewe ikintu cyihutirwa abantu bari mu byago abantu bari mu bibazo message ya mbere n'ikintu ibyago byakura uko abantu bashobora gutura utura se utungutse utura ibyo utungutse se bari bari gukora se bari muri bikorwa byose ibihe se ibihe bakoze se abashumba batunzwe n'amatungo abane bashumba ari kuburi icyo kintu cyo kwamira cyo gutura cyo gutungwa n'amatungo ruko akora ikibundi asengera abantu bakabona amafaranga bakabona amahoro aramusengera se iyo mana we ageraho undatageraho nubuye buhanga akoresha bwo kubagera ku mana undatagera ariko yamuyoboye mu nzira iyo nzira iyo nzira baranaziranye nibangaye babaziranye n'abapasiteri ba ubyibuze bashobora kugumana n'amasabiri baganira mu pasiteri ufite abakristo igihumbi bose barazanye baragani aho bakeneye se no kuganira cyangwa gusangira icyari cyangwa bakeneye kwamufasha kumutwara mu isi y'umwuka iyo yumuka se wayibamo abayimo mu nibanga ibangana iki ndetse ushaka kuvuga ko abapasiteri badasenga batabamo mu mwuka oya uko byagenda kose bawubamo ariko reka nkubwire reka banze nguhereze nk'urugero rutoya uzi ko ushobora gusanga mu kabari abantu baba mu kabari babanye mu rukundo rudafite uburyarya kurusha abantu baba mu madini ushaka kuvuga se ko mu kabari ariho haba hari urukundo ntabwo njye kuvuga ko ariho haba hari urukundo kuharusha ariko ibikorwa bya n'imibereho yabo uburyo babanamo iyo ugiye kubireba ushobora gusanga ariho haba urukundo ushobora gusanga ariko si wasanga of course ni ukuvuga ngo iyo ugiye kureba ndaza kureba ibikorwa byabo ni abantu babana mu buzima bwabo bwa buri munsi ujya kureba ubufatanye bwabo uburyo bakorana uburyo babana rimwe mu mibereho yabo basangira ariko cyane cyane reka nkwereka impamvu impamvu ni uburyo baha agaciro ikibahuza baha agaciro ikibahuza ni ukuvuga ngo nimba bahuzwa n'icupa si byo bariha agaciro nicyo cyabahuje ntabwo bajya gusotora ngo batangire barebe ngo kanaka ngo ariko aje gutya ateye gutya ameze gutya ariko madini uzasanga gute uzahagira batangire kugusotora batangire kukureba mu gihe cyagiye cyo guhimbaza muri buze kujya mu mwuka umwe wo kuramya imana wo gusabana n'imana niwo mwuka umwe mwakagombye kuba muri guhuza hari utegereje ngo ariwe uburyo kanaka ajya mu mwuka ariwe uburyo kanaka ari bubyine ajya mu mwuka asa nk'ushituwe na kanaka wawugiyemo ariko reba genda wenda nko mu tubyiniro haratuba ari mu tubyiniro yaba azi kubyina yaba atabizi icyo bari guhuriraho bari guhuzwa n'umuntu witwa DJ uri kubakinira injyana iyo njyana niyo bagenderaho iyo njyana niyo ibakurura bayigenderamo batwarwa nayo uri kubyumva ibyo ngibyo rero ibyo byose bihita bigaragaza ngo hariya hantu hashobora kuba cyangwa iyo ugiye kureba imibereho yabo umwe mukenera igihumbi wakenye uzamara reka nkwereke nk'urugero hariho umushyiti wanjye yigeze kumpamagara arambwira ati mw'abantu mwe ko maze amezi nk'atatu ninjiye mu kirokore aho mbona nta muntu n'umwe mpamagara byibuze ngo mbaze atabwiriwe gutumeze gute ariko abatuye mu kabari twasangiraga bari abantu nimara icyumweru batambonye ebana koro ntabwo telefone ntivaho barahamagara kamaze bite se umeze gute umeze neza nama igihumbi arakimana umutima mwiza arakimanezerewe ntabwo ari buze kongera ngo aci inyuma ajye kubwira kanaka ngo kanaka ngo uriya wa muntu yewe ni ukumubona agenda ikindi cya mbere ubwo ni urukundo ubwabwo ubwo ni urukundo uzarebe iyo habonetse inkuru y'umwe mu bavugabutumwa mu baririmbyi cyangwa gospel abantu ba mbere baba ba mbere mu kuvuza induru batera amakomenti ni bande bamusamira hejuru urukundo si ni uruhe ngo ineza ngo gufata abantu bakabagira inama ngo bakabashyira ku ruhande icya mbere tubona niyo haba ikintu cyitwa gutenga guca umuntu ngo bamuciye ariko ibyo biri muri principe ya ingurize iyo principe ujugunya umuntu hanze ntekere ngo ujugunye hanze ngo ubukozi ubwabwo ni urukundo nimba bibiri bivuga se igitabo bagendera ibivuga ikavuga ngo bafate umuntu wakoze amakosa bamute hanze kandi bagomba kumwihanganira ubusa umwana umunyarwanda we yaricara avuga ngo ibyaye ikiboze iracyoza umwana w'itorero ni uko ameze ni ko karagita ye imeze mukomeze mu mugoragoze ni mu mugoragoze urwo rukundo icyo urukundo ruvuga bibiri iri kumbwira nawe giherewe bibiri iravuga ngo urukundo rurihangana
kandi rwihanganira byose ntago harimo kimwe runaka rwihanganira kimwe rwihanganira rureke kiriya ni rwihanganira byose urukundo rugira none se azane icyasha mu itorero ikiye cyasha se tuvuge nimba umuririmbyi ukirirwa mu kabari ugasinda ukagira ute ukitwara nabi ugaruke mu rusengero ukomeze gukora bya bindi uyobora abantu mu kubinjiza mu mwanya uyobora gute se ntabwo wabayobora no kuvuga ngo kuguta hanze urukundo cyo nigushaka urukundo ruragaragarira hehe uragaragara kuri uriya muntu n'ubundi ukora amakosa none mu gihe habayo kumuganiriza bakamuganiriza bamwihorere se none urukundo none nuko bamuta hanze wewe kuri wowe ukunda umutahanze ariko bibiliya ivuga ko ukoze ibyo bibiliya ikubwira agomba kuganirizwa akagirwa inama yabya agashyirwa hanze iyo ngiye siyivuze ngo urukundo rwihanganira byose burashaka kumvikanisha iki nuko rwihanganira nibyo uvuze mu by'ubusinzi ngo by'umuti ibyo byose ikaba yivuguruza ibyo byivugiye ibyo byivugira ko yivuguruza ntabwo yivuguruza irunganirana kuvuga ngo umuntu ngo atabwe hanze ni ukuvuga ko hari ikiri hejuru y'ikindi hanyuma hari ikindi wakomeje kwinsisitaho cyangwa se kwibandaho cyane uvuga ko akabari ngo gashobora kuba karenze urusengero urusengero tubona umuntu agezemo yakira amahoro tukabona ahuye na bene se tukabona baramusuye baramugemuriye barikanga mwese urashaka kujya mu kabari bakugaburira inzoga hakangahe biraba inshuro nyinshi ntabwo ibyo ngibyo biba inshuro zingahe se kuvuga ngo icyo nakubwira urega urukundo rugaragarira kuri hahantu hakomeye aho rukomeye rukubyumva hahandi utari ukwiriye nyine navuga ngo hahandi utari ukwiriye gukundwa rukubyumva hahandi wari ukeneye kwitabwaho wari ukeneye abantu bakuba hafi uri kubyumva uburyo rero bano bantu babana hafi bafatanya bahuriza hamwe ibikorwa byabo ubona yuko ntaho bihuriye n'ibibera mu madini biratandukanye pe biratandukanye cyane ikindi reka noneho mvuge noneho imihurizo yabo guhuza gufatanya bagashyira hamwe yaba tuvuge bakoze bibina yaba tuvuge bakoze ariko tujye mu makorali yabo korali ya mbere yaguze ibyuma yarateranye igura ibyuma iya kabiri izabikora iraririmba nimara kuririmba ihita izinga abandi bajye kuvuza ingoma cyaje biba kenshi cyane mu maprincipe y'amadini yawe cyangwa se mu mahanga very good biri mu maprincipe ariko yo gutandukanya korari imwe mu rusengero rumwe ni gute ngo ni uko yabaye inkuru cyangwa uko yaba imeze kose yaguze ibyuma ngo bibe ibyayo ni utwacu cyangwa n'ibya igirize ni ukuvuga ngo nk'umuryango bari mu muryango barabifatanyiriza hamwe barabishyira hamwe barabikora gute ubwo ni ubufatanye reka nkwereke urugero hagiye hashingwa amasosiyasiyo menshi y'amadini kugira ngo barebe uko bashyira hamwe bafatiranyiriza hamwe bashyire hamwe byagenze gute se icya mbere kibigaragaza ni uko buri wese mbere kuri urwo rugero buri wese aba ashaka gukurura yishyira yihereze agira inyungu we ku giti cye yikurure yihereze hanyuma bakabyitirira ngo bari gufasha abantu ibyo ngibyo watangiye umbwira ngo barabasengera haragupfuka igikari cyo kuvuga ngo aragusengera nawe ushaka kuvuga ko nta mumaro w'amadini cyangwa amatorero urawumaze ahubwo sisiteme bikoreramo niyo bica bo ubwabyo idini nurijyamo icyo kinategerejemo nicyo aba ashaka kubonamo urwo rukundo nirwo ashaka kubonamo niyo mpamvu twavuze haruguru ngo ni ikinyoma ni ukuvuga ngo ni ukuri kwakagombye ni ukuri k'ubuzima kwakagombye kurangwa aho ngaho ariko kutaboneka uko niko kuri rero amadini afite umumaro munini cyane ndetse uko ni ukuvuga ngo niho hantu ha mbere wa mugani nk'uko tuvugaga imfubyi abapfakazi abantu bose bafite imitima irembye kuko bakora ku mutima hakagombye ko ari amahoro akora ku mitima si byo ariko ntabwo ariko bimeze abantu bakagombye komora nibo batoneka baratoneka se ahubwo ko nta nubwo batoneka ahubwo barangiza bya nyabyo barangiza rwose nibo bateza ibikomera kuri wowe bikemuke bite reka nkwereke barakomeretsa bagakomeza bakanatoneka bikemuke biti ikintu cya mbere ni uko nk'uko nahereye haruguru nkubwira si byo idini ryakagombye kubaho
ari umuyoboro w'abantu ubageza ku Mana. Yego. Ni ukuvuga ku buryo bwibamenyesha bamenya Imana. Sibyo? Ariko abantu bashaka kumenya kanaka, bitoza kumenya kanaka, naba kanaka. Reka mvuge nk'abakristo. Abakristo ni abantu bakagombye kuba ari abakristo. Ntabwo ari aba Matayo, ntabwo ari aba Kalisa. Ni abantu bakagombye kuba ari abakristo, bagengwa na Kristo. Ni ukuvuga ngo uwo Kristo nk'uko navuze haruguru nkavuga nti iyo ugiye kureba wenda akabari n'amadini ugasanga wenda mu kabari baha agaciro cyane kiri kubahuza. Asagwa n'ibyishimo. Rero kuvuga ngo icyo warumbiye cyangwa warumbajije icyakurwa n'icyo ikinewe n'icyo ngicyo nuko abantu bayoborwa kumenya Imana. Pawulo yigeze asengera aba Efeso aravuga ngo amaso y'abagweze babashe kumenya Imana. Icyo abingingira nuko imitima yabo yahweza bakabasha kumenya Imana. Iyo Mana nibyo biringizwa. Kumenya Imana nibyo bituma utayoborwa n'umuntu uwo ari we wese, ahubwo uyoborwa nyine nayo, ugendera mu bubasha bwayo nayo, noneho ukanasobanukirwa yuko ni ukuvuga ngo sindi Imana navuga ngo yimwe hedikota noneho ikaba yaraje guturana n'abantu. Ntabwo ukeneye intermediary yuko kanaka ariwe uri buze kubinkorera. Oya, ntabwo ntekereza yuko hariho yuko ari kanaka uri buze kuba abinkorera, ahubwo biraza kuba bikorwa mu rwego umuyobora Imana yateretseho, Imana yashyizeho kugira ngo bugendereho bitwarwe. Niko ngo rero abantu bakeneye kumenya ngo ntago igikenewe cyane ari kanaka, ariyo rimwe na rimwe bituma abantu bakurikira baba bafana b'abantu. Rimwe na rimwe ugasanga ngo bana bavugaho ugasanga abantu bahanyuma igiye nko kureba. Reka dufate mu rugero wowe uri kuvuga ibyo ngo by'urwango. Nijya kureba ejo bundi bafunze amadini, bahagaritse amwe mu madini atujuje ibyangombwa. Byagenze gute? Nuko bamwe bari bafite uburyo bashunge abantu, babuze aho bari buze gukora kore inzu bakoreragamo zirafunzwe, bagiye guhita bakodesha ku wundi muntu we wemereye. Umwe agafata mu gitondo, undi akaza nyuma ya saa sita. Ibi bintu koko niba abantu bajyana abantu ku Mana bashyize hamwe bakajyana b'abantu ku Mana, noneho ugasanga n'abantu nabo ubwabo, umuntu aragenda ngo ndagengenda ajya gusengera mu gitondo saa munani kwa kanaka, undi arajya gusengera mu gitondo kwa kanaka. Ubwabyo ibyo bintu ni ubufana ari nabyo bikurura rwa rwango nyine ngenda wa kanaka ndanamurwandirira hagize n'umuvuga nabi byagenda gutya byagenda nguko nuko. Ya reka nshimire cyane Gilbert, wakoze cyane nabisa.